Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunze radio inkingi basuje muri kumwe na Musabye Imana Gaspar. Turi ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 11 muri 2023. Ndabasuhuje nkunda gukurikira politiki yo mu Rwanda. Niyo mpamvu ngira ngo mbasangize ikintu nabonye muri iyi minsi. Ikintu nabonye muri iyi minsi nuko u Rwanda mu bibazo rufite ikibazo cy'imyumvire mishya y'urubyiruko rubera rwacitse ku icumu. Muzi ko ntacyo badakora kugira ngo bahore barubungabunga barwinjizamo ibitekerezo, ndetse ibitekerezo usanga ari by'amacakubiri. Twarabibonye General Kabarebe ko yakomeje kubabwira ngo niba bitegure guhangana n'urubyiruko rundi rw'abahutu ba muri Afurika ngubu bariga n'abahanga n'ibindi. Ntabwo ari byo gusa no muri iyi minsi amakuru mfite nigeze nuko yababwira nuko ubungubu mu ntara zose cyane cyane mu ntara y'Iburasirazuba barimo rwose barabaha n'amafaranga bababwira bati mwitandukanye na bariya bavuga batavuga rumwe n'ubutegetsi rwose nyabuna nyabuna. Ibyo barabikora ariko kubera ko nyine babona urwo rubyiruko rutangiye kumva no kureba ukuri no gushishoza rubikora kubera iki? Rubikora kubera ko rwa rubyiruko ruriga kandi rwose ruriga rukarangiza kubera ko muzi ko babarihira amashuri kugeza rwose muri za universite kuva mu kibura mwaka ukagera muri za universite ukaminuza ndetse no kugera muri za doktora mu nyabushobozi z'ikirenga. Ariko kwiga nicyo cyiza cyabyo cyangwa ni nacyo rwo ruhande rutari badashaka. Nuko iyo umuntu yiga arasobanukirwa ni ukuvuga ko bariya rubyiruko rwiga rwibaza nk'ukuntu bafunga umuntu ngo yasomye igitabo. Nubwo ruba rucecetse ariko ruba ruvuga ruti ariko se abantu bo mu Rwanda b'abategetsi ni bazima cyangwa ntabwo ari bazima? Kuko bariya bahungu ruriya rubyiruko rujya muri za universite ari mu Rwanda ari muri za universite z'amahanga mwabonye ko abenshi biga muri Amerika hari za bibliotheque ujya mukisanzura igitabo cyose ushatse uragisomuka ugakuramo ubwenge. Ariko nyine urwo ni urugero rumwe mbahaye ariko ndashaka kubabwira ko mu Rwanda bafite icyo kibazo ubungubu cy'imyumvire mishya y'urwo rubyiruko. Iki kibazo cy'imyumvire mishya y'urubyiruko rwacitse ku icumu bakora babungabunga barubwira ko nyabuna uyibonera muri ruriya rubanza rw'uyu munyamakuru Jean Paul Nkundineza n'umunyamakuru uko bigaragara kuri iki biganiro byagomba kubahiriza amategeko. Ariko usanga nawe ari muri ruriya rubyiruko rusa rwasobanukiwe rwasobanukiwe. Reka mbahe ingero murebe reba nk'uko Victoire Ingabire akigera mu Rwanda bari bavuze bati uriya muntu ni ruharwa ntihazajya umwegera. Jean Paul Nkundineza niwe wa mbere wagiyeyo bajya kuvugana amuha ikiganiro. Victoire Ingabire aramusubiza rwose ntacyo amukinze. Jean Paul Nkundineza rero yavuye ahubwo yavuze ati mbonye umuntu aho gusobanukiwe biteye ubwoba. Ibyo bigaragara ko nabonye ifoto y'ibifotoje hamwe icyo gihe, ndetse bigaragara ko Nkundineza ageze akavuga ati nabonye umudamu muri bamwe b'abanyarwandakazi basobanutse amutumira no mu bukwe bwe. Icyo gihe nabyumva ko ni ubundi butwari kugira ngo icyo gihe Victoire Ingabire umutumire mu bukwe bwawe abantu bagomba kuba batarabyumvise. Bari abategetsi rero b'igisuti burya niko bakora barakwihora ariko kaba kariyo urumva no kujya kumureba byabaye ikibazo gikomeye cyane. Byanyibukije mu mateka buriya abapadiri bakigera mu Rwanda ntabwo babakiriye neza. Musinga yaraje abari bataba abantu baje ntabwo sinzi ikibazanye. Noneho baravuga bati dushaka gushinga kiliziya itukigisha iyobokamana. Musinga na n'ibyengera bye kuko Musinga yarakira umwana urumva ni kanjogera wategekanaga na basaza be Kabare Ruhina Nkiko na Ruhina Joro. Baravuga bati ni muyisavi rero icyo gihe yari indiri ya Nyabingi bahari abantu bakomeye cyane hahora umuriro waka ubutazima wo kwizihiza Nyabingi. Abapadiri ariko bajyayo baremera bagezeyo ndetse barabayoboka abantu b'isave barabayoboka ariko ababayobotse ba mbere barapfuye bagiye bapfa nabi. Ndibuka mu gitabo cya Bernard Rugaba mu bintu yagiye yandukura mu by'abapadiri bagiye bandika buri munsi haravuga ati Kanjogera yategetse ko abagore bajya kwiga gatigisi bose babaca amabere bakayamuzanira mu gitebo. Murumva ko ibihano byari bikakaye icyo gihe ariko baranze abapadiri barakomeza bashinga misiyoni. Icyo mbabwira ni Jean Paul Nkundineza yabaye nka Kabare. Kabare icyo gihe bakomeje guharana bariya abantu babajyaga kwiga gatigisimu
uko icyo gihe bajyagayo abapadiri baravugaga bati aba ngaba n'abakristu ntabwo barajya muri shiku ntabwo barajya kuza gukorera umutware kubera ko baraba bagiye kwiga tisi murumva rero ko abantu bari bahaswe abantu bakoreshwa mu buretwa icyo gihe iyo yajyaga kwiga gatigisimu yabaga atuye umutwaro yabaga afite umuntu umurinze utuma adakoreshwa ibyo bintu byose ibyo rero kabare yarabirebye rero gatiya mpaye nk'abantu bagiye kuducika kuko icyo gihe ibwami barabaroze bati bari abantu bajya kwiga ntihazagire usangira nabo ntihazagire ubahomo amazi n'umuriro mbese barabaca bagira nk'uko nyine iryo tegeko ritanditse bari bavuze bati bitwara ntihagire umwegera kabare rero yaragiye ajya gusangira nabo inzoga kumuheha kuko bari barabise ibivume kabare nawe yaraje bashaka kuvuga bati umuntu wasangiye n'ibivume ntabwo nawe turatuma dusangira inzoga ariko kabare arababwira ati mwa bantu n'ibyo bintu murimo mushaka kugenda mwigizayo abantu nabo bizatugeza ngira ngo nankundi neza ajya kureba bitwara ingabire akanamutumira no mu bukwe bwe ni nko kuvuga ati gufata abantu bamwe mukayibigizayo kandi ari abantu bafite ibitekerezo ntabwo ari byo nkundi neza rero ibyo bintu nkeka ko buriya butegetsi bw'igisuti bwabifashe na ziriya nzego z'umutekano zikorera buriya butegetsi nyine bw'ikuzimu ubwo urumva ko barabifashe baravuga bati uriya munyamakuru ariko baravuga bati kariyo ntabwo ari byo gusa ntabwo ari byo gusa kuko iyo mvuga ni kariyo biragaragara kuko ibyakurikiyeho nakomeje gukurikira ibiganiro bye hari igihe bamufashe ngo yasinze kandi atasinze bamujyana muri kasho bamujyanye muri kasho nk'umunyamakuru mbabwira ntiwasobanukiwe yagezeyo muri kasho ngo asangamo umwana umaze mu amezi atatu umwana ufite imyaka 12 ngo yari amaze amezi atatu afunze nkundi neza bapfuye kumukura muri kasho aravuga ati ariko ibintu byo mu Rwanda n'igitangaza ati umwana w'imyaka 12 abantu bamufunga amezi atatu muri sitasiyo buri no kumara amezi atatu muri sitasiyo ntabwo byemewe noneho bikubitiraho n'umwana ko afite imyaka 12 icyo gihe ndibuka inzego zishinzwe abana mu Rwanda zaherutse ubucamanza bwarakeye baravuga ngo bamukatiye ngo yatashye ariko urumva bari bamumajije mu amezi atatu kandi ngo bamuhaga iki ngo bamuhaga kubera ko ese ngo bamukeka gucuruza urumogi noneho ngo se aratoroka atorotse bagiye basanga umwana mu rugo bari bo bafunga namwe munyumvire iyo nkundi neza atagoboka uyu mwana yaragiye kugwa muri kasho ntabwo twarekera iyo mbabwira nti bakomeje kumwijundika nk'ikariyo hari ahantu bamushimuse bamumarana iminsi ine itanu aho icyo gihe naho yavuye yarabivuga aravuga ati inzego z'ubutasi z'u Rwanda zirashimuta ati baranshimuse icyo gihe ngo bamugiye runono baragenda bamugira runono baramufashe bamufata ku mbaraga bamukubita mu modoka bamanza baramupfutse hari mu maso baramujyana bamufungira ahantu atazi muri za ariya mazu bita safe house iyo tuyavuga kwabaho hari igihe abantu babipinga ariko uriya munyamakuru yayivuyemo avuga n'uko bigenda yaravuze ati nagezeyo nkabona ahantu bashyize mu cyumba bamfungiranye harimo na matora hasi ati noneho hakaza umugabo kungaburira ati ngo uyu muntu urangaburira ibintu arangaburira rero niho baranyica ati ariko icyo gihe uwo mugabo yageze harambwira ngo umva rero wa mugabo we si nkuzi bakuzanye ahangaha icyo nshinzwe ni ukugaburira ati n'udashaka kurya ibyo n'akazi kawe ariko murumva yatubwiye nyine muri safe house uko bigenda uretse ko abenshi barazibuze ziriya za safe house baziguyemo benshi cyangwa se bazikoreyemo iyicarubozo ariko nkundi neza yibayemo araza dusobanurira uko bigenda murumva nako ngako ari bya bintu babwira nti kariyo yagiye mbese asa n'utamaze ubutegetsi igihe cyose babaga bashaka gukora ibintu bitari byo ntabwo yatinyaga kubivuga ibyo bintu byose rero uburyo abari abagabo n'ibitangaza ziriya nzego z'ubutasi zagiye z'ibinota ziti umunsi uzaba umwe icyo gihe abura ndetse n'ibinyamakuru bimwe byaba byanditse murabona nka BBC hari aho yanditse ngo umunyamakuru nkundi neza wari warawuriwe ngira ngo yabonetse ntabwo byari ibintu bikomeye cyane kuko ba bantu bari baramubuze ibintu byo gushimuta mu Rwanda yagize Imana icyo akora arabitoka twizere ko n'ibindi bazabitoka noneho hari ikindi yavuze muri urubanza rwa Prince Kid yaravuze ati burya umuntu Kagame ashyize mu kanwa akavuga ati uyu muntu harya ni muntu ki ati kugira ngo azabitoke birakomeye ati niyo mpamvu ubona ubucamanza
mu rubanza rwa Prince Kid usanga na bwana na juriye niho yashaka kubiganisha murumva nabyo ni n'ubusesenguzi kandi koko nibyo yibonye urubanza rwa Prince Kid ukuntu bagenda baruzinzika bajurira bagira bate biragaragara nyine ko harimo tena inyuma nubwo bavuze ngo uriya mukobwa wa Mutesi Jolly ngo ni mwene wabo wa Kagame ariko birumvikana murumva iyo bishyira bijyana ni ibyo ngibyo byose none ikindi yavuze rero bamaze gukatira uriya mugabo Prince Kid nuko yavuze ati birerekana aho ubucamanza bwo mu Rwanda bugeze ikigero bugezeho ni nko kuvuga ati birumvikana ni ubucamanza bukorera inyuma y'igitsure ni ubucamanza butigenga ni amagambo rero akomeye cyane niyo mpamvu uvuga ni uriya munyamakuru nkundi neza ni umugabo udapfukiranwa n'umugabo ukomera ku ijambo akaba rero ari cyarazira nimugire ngo ni ikindi biriya by'ibitutsi ntacyo bivuze ni urwitwazo n'ayo magambo yose ni uko gutinyuka nk'umunyamakuru nk'umwe mu rubyiruko rwacitse ku icumu rya jenoside uri mutangiye kumva mu bantu bari bara batangiye kumva umuntu yavuga mu benshi uretse Jean Paul Nkundineza ubona asa naho atazabitoka azapfurwa Kizito Mihigo uko mbibona muri urwo rubyiruko nyine rwatangiye kumva ko uriya butegetsi atari shyashya harimo Kizito Mihigo na bagenzi be Kizito Mihigo mwa wirwa yapfuye baramuzirunga bamugira bate kugeza ejo bundi bamushyize muri bagiye bakamwica bakaza bakamurambika muri prison ngo yimanitse bambe muri kasho ngo yimanitse kubera ingo kubera ishuka ariko muzi uko byagenze kandi nabwe kuri ya Gasana Rurayi yabigizemo ya General Gasana Rurayi yabigizemo uruhare rukomeye cyane n'abandi benshi muri bwa igikundi cyose bigeze kucyerekana cyagiye kizunguruka kuri Kizito kiti ibyo bintu birimo ni ibiki kubera ikikoze yarakoze ni igihe rero yarabibonye aravuga ati mwabantu mwe turimo turibuka abatutsi bakorewe jenoside ariko mwibuke ko hari n'abandi nabo ba biciwe batajya bibuka nabo mujye mubibuka kuko nabo barababaye ibyo bintu rero baravuze bati mwumve wa muntu imyumvire ye iyo myumvire rero y'urubyiruko rushya rutangiye kumva ko hari n'abandi bababaye rutangiye kumva ko ubucamanza bubogamye utangiye kumva ko n'abantu bagomba kwigizwayo urahari nibyo ngibyo nababwiye batangiye iyo kampanye yo kugenda baruha amafaranga ariko ntabwo bizakunda burya nibyo nababwiye byo kwiga ni ikintu cyiza cyane ugira ugasobanukirwa muri abo bari bafatanyije na Kizito Mihigo harimo abagabo b'indashyikirwa harimo umugabo w'umuhanga cyane w'umwanditsi w'umusizi witwa niyo mugabo Gerard Nyamihirwe uriya muhungu iyo urebye ibintu yanditse usanga yari umuntu wari kuzagira akamaro mu Rwanda cyane yari umufilozofe ni inyurabwenge niko byita mu Kinyarwanda ariko wasangaga afite icyo bita profondeur d'esprit yarazi yari afite ubuhanga bucukumbuye usanga bwimbitse badutwaye rero umuntu w'umugabo undi bari bafatanyije muri kiriya gikundi cya undi bari bafatanyije na Kizito Mihigo na Nyamihirwe n'uriya mugabo baherutse gushimutura muri Mozambique na Mahanga Cassien nawe yari umuhanga rwari urubyiruko rwari rwarishyize hamwe ndetse rukajya ruvugana mu ibanga ubwo rero bagomba kuba barafashe umwe akababwira ibintu byose bagiye barutoratora nta n'umwe usigaye buriya ntabwo bajya babivuga ariko hari abantu benshi bazimiye b'abasore bari muri icyo kintu kimeze nk'ishyirahamwe ryitaga hanze bavuga ko ari abaryankuna ariko imbere ryari rifite andi masiri rikoresha kugira ngo riganira ku bibazo byo mu Rwanda bya politiki cyane cyane batenye inkwemeranwagaho na buriya butegetsi bw'ikuzimu nk'uko mpora mbwita mu bandi bumvise harimo nk'uri Damange n'umudamu wari ukiri mutoya nawe yari umvise yari yarabyumvise yumva ko ibintu ubutegetsi burimo ntaho bizatugeza umuntu yavuga uriya Mabure Karasira yari umuprofesori wacitse ku icumu nawe avuga ati FPR yiciye abantu n'ubu ngubu ibindi birimo ntabwo bisobanutse mwabonye ko nawe babucuze rupfuni na buhoro kimwe na Idamange icyo barazira nta kindi ni uko ni muri urwo rubyiruko rwumvise ko FPR ntayo izabageza kuko FPR
ikomeza kugenda ibi burwango ntaho rero izabageza ugenda ubi burwango ubi burwango igihugu ukijyana mu muyunga twavuga na bariya bagakire baherutse gukura muri Amerika nabo n'abana n'urubyiruko rwumvise ko udashobora gukomeza kugenda muri kiriya kigare cya FPR twavuga urundi rubyiruko nka Ingabire Charles kabesha yari umunyamakuru wari warumvise ko ibyo bintu bya FPR na Kagame ntaho izageza u Rwanda ni benshi rero ariko birabyo kubi urwango nyine nibyo nababwiye ntabwo bituma u Rwanda rutera imbere ni ukuvuga ko bariya abantu bose bagiriwe kariya karengane n'ubu ngubu kikagirirwa bafite imiryango bafite abana bafite abanyarwanda babareba ni ukuvuga rero ko u Rwanda rufite ikibazo gikomeye cyane iyo usubiye inyuma ugasanga muri byo kuri urwango ufasha abana n'imiryango yo kwa Rwabukumba Veniste ugafata imiryango yo kwa Andre Rwisereka baciye umutwe ugafata imiryango yo kwa Dr Emmanuel Gasakure umwana we ntabwo uzamubwira ngo se bamurashe ngo afite amapingu kugira ngo azabyumve birakomeye cyane n'imiryango ye yose n'umugore we ni kimwe na ruya Maître Tony Nzamwita nawe bamurashe urufaya ntabwo uzabwira umuryango we ngo baramurashe kandi mwumvize ko nta manza zibaho ari ya Gasakure nta rubanza rwabaye ari ya Tony Nzamwita nta rubanza rwabaye ufashe bari babahingana Victor na n'umudamu we Kaga Jean Antoinette umuryango wose baraburimbuye nta rubanza rwabaye ufashe bari bakabera asiyeri barashe urufaya mu mujyari nta rubanza rwabaye ufashe abitwa Makonene Gustave wari umushoferi wa Transparency International bamutsinze pfiyo za Kibuyari kuri ya Kivu nta rubanza rwabaye ufashe ruriya rupfu rwa Rwigara umudamu yaratubwiye ati nasanze ahumeka bakamujyana bamushyira mu gifuka cya plastiki ati bagarutse bamuhonda uyu mutwe wamenetse bavuga ngo yapfuye urumva ni ibikomere bihari cyane sinzi Leta y'u Rwanda rero ubungubu yatangiye kubona ko ari ibintu bikomeye cyane ntabwo nzi ko izabigenza wafatana bariya bafunzwe ba General Rusagara na Colonel Byabagamba ari igihe ubireba ukavuga ute se iyi miryango yose bizagenda bite kuko abantu benshi barenganye abahutu bose mbavuga kuko mu Rwanda barongo ntitukavuga abahutu ntitukavuga abatutsi ariko uriya hari ikibazo gikomeye cyane bariya bose ndimo mvuga na abatutsi n'abacitse ku cumu kongera kubasonga rero ni ikibazo gikomeye cyane ntabwo nzi niba Leta y'u Rwanda niba buriya butegetsi bw'igisuti bujya bwibwira umuntu n'umuntu ni ukuvuga ko buriya bariya abantu bose nigeze kubona liste ya Diane Rwigara yigeze gukora iriho abantu hafi 60% navuga ko hari abacitse ku icumi bagenda bicwa biriya bintu ntabwo FPR izabikira na ko FPR ni ukwirenganya buriya butegetsi bw'igisuti kariya gatsiko gafite ibintu byose mu Rwanda ubundi ngira ngo bagombye kurya badasinzira kuko ni benshi bafite akango nonwa bavuga bati aba bantu bazabadukize gihe ki ufashe uriya mudamu umunye n'uriya mukuru wa Perezida Kagame uriya birinde ngiye ingoma ariko ibyo urumva ntabwo byatuma bica umuntu kuko umuntu w'umusore abakobwa bose baba bashaka ku abakobwa baba bafite abakobwa bakundana agahitamo umwe ariko baba barakundanye ntabwo rero wavuga ngo wigeze gukundana nawe ngo reka ngo nguhitane ni ibintu mbese usanga bitagize icyo nshaka kubwira ni uko bagenda bica abantu uko bagenda bagirira abantu nabi ni ku rwango n'inzika n'inzigo nigeze gukora ikiganiro niko bigenda byiyongera ntabwo rero bitegura aheza h'abanyarwanda ahubwo biragenda biganisha u Rwanda ahantu habi cyane ngibi ibyo nari yasasenguye kuri iyi ngingo wenda namwe hari ubikunde mubibona ariko reka ndangize nshimira umuntu wanyandikiye muzi ko nari narigeze kubaza nti ese uriya mugani uvuga ngo bibutse ibitereko zasheshe uva hehe nari nabajije nti zibuka ibitereko zasheshe aba ari nki hari umuntu wanyandikiye rero asanga abanyandikiye ni benshi ariko hari igisubizo kimwe nabonye kirimo bisobanuro byimbitse yarambwiye ngo kwibuka ibitegeko zasheshe n'umugani ngo literama ni intango y'inzoga ariko icyo umugani usobanura nabisobanuza undi mugani yenda ngo ubwo inzobere muri byo urarushaho kubyumva neza ni nka wa mukobwa bucya ari bushyingirwe
yabwiye nyirasenge ati ndashaka gucimiye yo kugira ngo ngende byose bitunganye. Ngo nyirakuru nyirasenge yaramusubije ngo ati mwana wanjye wibutse ikuna mwigenda. Kwibuka ikuna mwigenda rero ni nko kwibuka ibitereko zashishe mu kuvuga ngo yaravuze ngo ni prendre la stratégie trop tard. Muvize uya mugani nawo ni mushya kwibuka ngo ni ngiki kwibuka gukuna mwigenda ni ukuvuga rero ko igihe umukobwa agiye gushyingirwa ntabwo aribwo agomba kwibuka gukuna aba yarakererewe n'ibindi rero kwibuka ibitereko zasheshe no kwibuka wakererewe no kwibuka inzoga zatangiye kubira murumva ibyo ari byo prendre la stratégie trop tard. Ndamushimiye cyane kuri ibi bisobanuro yaduhaye. Ngaho rero mwirirwe mbifurije umunsi mwiza mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.